ubu butumwa rero maze imyaka itandatu Imana imata kubuvuga ngire ngo nimbutangaze nimbuvuge nimbuvuge noneho nabwira musaza wanjye ngo hari ubutumwa ngiye kuvuga kubera ko azi yuko ubutumwa Imana impa buba burimo politiki kuko abizi ibyo navugaga mbere y'intambara yarambwiye ngo nuburi inkunguzi ngo uzabuvuge gushaka kubuvuga ngo uravuga ubutumwa ngo ko abantu babizi ko ari abanyabyaha ngo urabashaka w'iki buri munsi Imana ikantumaho n'abamburira bati kuki ubyicaranye kuki ubyicaranye aho maze kuvuga rero ngo reka mbikore noneho nshaka umuntu wabinkorera ndamuheba uwo mbwiye wese ngo namvugire ubutumwa bushyije kuri YouTube bakambwira ngo reka reka ngo ubwo butumwa bwawe wabuvuga yahita apfa ngo nta wabuvuga nuko nkomeza gutegereza ngo nzashaka amafaranga ndebe ubumvugira mwishyure ndaheba nigeze no guhamagara Karasira ndabimubwira ariko sinabimubwira byose arambwira ngo yewe ngo ibyo bintu ngo byo kuvuga intambara ngo ntabwo ari byiza nuko ubwo ariko nageze aho mu minsi yashize ngira Imana nti jye urabizi munsi yarakubyiye ngo ntazi kuvuga umufasha umuharoni nanjye ndagusaba kumpa umufasha wamfasha kubitangazwa bigasohoka hanze kuko jyewe ntabishoboye ntazi n'uko nabitangira ariko noneho igihe maze sinzi ukuntu ntahebye kuri interineti mbona padiri aravuze ngo abantu bose bafite ibyo beretswe babivuge numva rero ko ahubwo atari padiri uvuze gusa ari Imana imuvugiyemo kuko nari nayisabye ubufasha umufasha wamfasha kubitangaza nuko rero nubwo buryo nahise mbitangaza mbimwohereza ndamubwira ngo abimvugire ariko nubwo nabivuze ariko jyewe Imana yatumaga umuhanuzi kera yagendaga yizeye ibintu bibiri gukora ibitangaza aho agiye no gupfa kwe ko bishoboka jyewe rero gupfa nta kibazo mbifitemo Imana yampaye inyongezo ikibazo ni uwo musaza wanjye wambuzaga mu mahoro ngo simbivuge n'ubu nabimuhishe sindabimubwira menya mbimubwiye ahari yakwiyahura kumva ko ndi umugome muhemukiye ngiye kuvuga ibintu bitari byo ariko jyewe Imana narayiyeguriye ngo inkoreshe icyo ishaka nubwo napfa ubwo nabangejeje ku munsi kuko mbere y'intambara narabivuze ndabivuga aho nagiye mbivuga nagendaga mpura n'ingorane n'ingorane zitari zimwe intambara ibaye nabwo bashatse kunyica n'ibintu birebire ariko none ubu ndishimye cyane nubwo ndapfa ubutumwa bwagaragaye abantu babwumvise nta deni ry'Imana ngifite ndashima Imana mu izina rya Yesu nyiriwe bavandimwe ndashaka kubabwira ubutumwa Imana yampaye ariko ubu butumwa yabumpaye kuva muri 82 ntangira mbuvuga uretse ko ibyo ubwo tuzabisubiraho twitonze ari byinshi inyereka intambara eshatu zigiye kuba mu Rwanda ubwo hari hakiriho Habyarimana Imana inyereka intambara izakuraho Habyarimana inyereka n'indi izakuraho uzamusimbura ubwo rero ya Habyarimana yo narayivuze narayigiye nyivuga ahantu hose mu gihugu cyose no kuri radiyo n'abamuhuri narabo babwiye yari yambwiye ko mbwira abakirisitu ko bihana kugira ngo abahutu be kuzatsembatsemba ngo bakore icyaha n'abatutsi nabo bezwe basinzire ubwo rero yakomeje kubinyereka ari byinshi none ndashaka kuvuga kuri iyi ntambara ya kabiri
intambara ya kabiri rero biriya abantu bari kwibaza bate se Kagame apfuye byagenda gute Kagame apfuye yipfushije uko byagenda nuko bakongera bakabusubiraho muri sisiteme ye bakamusubizaho ikibazo rero Imana yanyeretse yanyeretse inyereka agatebo akabindi kari kamanitse mu kirere kamanitse ku rudodo narwo rwenda gucika kariho amatunda meza aryoshye cyane menshi kandi ariko abantu ntibashoboraga kukarebamo imbere keretse kamanutse ubwo rero ya matunda baje kuyarya barayamara bayamaze bashaka kureba irimo ka kabindi baragakurura bagakureka ikubita hasi karashwanyuka kavamwo umuriro umuriro ukwira igihugu cyose rero hatangira intambara ikomeye irongera inyerekana nanone umunara muremure uwo munara wari nk'ikibuga cy'indege aho amahanga yose yazaga akagwa hejuru y'uwo munara w'u Rwanda nuko naje kubona rero uwo munara nawe wari ufite inkingi ziri gukaka zenda gushwanyuka ngo umunara wikubite hasi abantu rero bakomeje kureba iby'uwo munara ukuntu ushobora gushwanyuka ukica abantu barahunga burira imisozi ruhije cyane bahunga uwo munara ngo utabagwira naje kubona rero muri uwo munara imbere havamo umuhungu araza afata za nkingi z'umunara arazihiri ku munara urashwanyuka ushwanyutse abantu baratangara baravuga bati wa munara we w'igihugu cy'u Rwanda indege z'amahanga zahagararagaho niwo uguye mu kanya nk'ako guhumbya ni ukubwo ariko ubutumwa ntiyari yaransobanuriye ibyo yari yambwiye kuzabimbwira ariko muri iyi minsi niho yabisobanuriye yasobanuriye ko ako kabindi karimo amatunda ni umutegetsi ukomeye abantu ubundi babonaga amatunda y'imfashanyo n'ibiki bakarya bigeze aho birashira bishize rero bakeneye kumenya uwo mutegetsi kimurimo nawe kugira ngo nabo barye bagire amahoro ubwo rero kugakura bakakamena hari umutegetsi bazarasa ariko ntabwo nzi uwo ari we kuko Imana yamunyeretse muri ubwo buryo bw'akabindi bazamurasa hatangira intambara ikomeye cyane muri iyo ntambara rero hazabaho ikintu cyitwa guma mu nzu nk'iriho cyuzaguma hazatsoka itegeko rivuga ngo umuntu wese agume mu nzu arimwo ntasohoke ntanakingure abari mu nzu z'ibipangu bo bazaba bafite amahirwe ariko bari muri za nzu ziba zigaragara ku irembo impamvu bazabwira abantu ngo bose babe mu nzu ntibasohoke bazaba bashaka kugira ngo bagende basohora abantu mu mazu abo badashaka babasohora babica ubwo rero nabonye hari ukuntu u Rwanda ruzabanza gukora iperereza ryarwo mu bihugu hirya no hino rukareba abantu bose batajya kuri ambasade batajya bajya kuri ambasade bahari mu buryo butari ubw'u Rwanda abo bose bagomba kubanza bakababarura intambara yatangira famiye zabo zose bazazihanagura ubwo rero hazabaho guhanagura famiye z'abatutsi bafite abantu hanze habeho n'indi jenoside ya kabiri hazabaho na rusha ya kabiri bazica abo bantu bose bice n'abahutu nibamara kubica muri kwa kubakingiranira mu nzu abahutu bazageraho n'abandi bagire bavuge bati nitudahaguruka baratumara reka duhaguruke tukingure turwane baze barwane intambara y'amabuye noneho habeho itegeko ryo kuvuga ngo bamwe bajye babarunda mu mazu babatwikiremo bayiremo abandi nabo haba itegeko ryo gufata umuntu umwe bakamuha abantu akica iyi ntambara izarangira buri muntu wese uzaba uri mu Rwanda yishe abantu
uwo bazajya babwira ngo yice abana kanga niwe bazajya babanza bamwicira imbere y'abamureba kugira ngo bagire ubwoba. Ubwo rero ntambara izaba noneho amahanga arebe ukuntu bari kwica abantu babamaze, noneho amahanga atabare. Natabara rero aba bantu bari mu Rwanda bazahita bahungira mu Burundi. Mu Burundi niho nabonye neretswe hazaba hariho umutegetsi wumvikana n'u Rwanda, ariko ntumbaze ngo ninde simuzi, ariko uzaba ariho azaba yumvikana n'u Rwanda niho bazahungira. Noneho hakurikireho Arusha ya kabiri yo gufata abo bantu bazaba bagiye i Burundi. Bazababaza ibyaha byo mu ntambara ya 1994, bababaze n'ibyaha byo muri iyi ntambara yindi izakurikiraho. Izarangira abantu bari mu Rwanda babaye ibivume, bazajya bahamagara Umunyarwanda bamubwire bati ngwino tuganire, bamurebe gusa bati yetse nagira ngo menye neza uko Umunyarwanda asa, kuko ibikorwa byanyu byaraturenze, tigendere. Bazarangira babaye ruvumwa. Uko interahamwe zihigwa ku isi yose, niko n'abari muri iriya leta bazahigwa. Intambara niba. Nuko rero Imana yambye ngo mbivuge, ariko ibya mbere y'intambara byo nari narabivuze, nimubishaka nzongera mbibasubiriremo, ariko ibi ngibi byo ni uko bigiye kugenda. Ikindi rero ubwo nibamara kugenda hanze, abantu bose bahunze bazatahuka. Nta nubwo umuntu azabinginga ngo batahe, buri wese azumva nta kibazo gifite cyo kuba hanze. Bazatahuka habe leta y'amahoro. Iyo leta izashyiraho gahunda yo gutanga imyanya yo mu bakozi, umuhutu umututsi, ku buryo nta muntu uzavuga ngo ndarengana kubera ubwoko bwanjye cyangwa kubera agarere mvukamo cyangwa aho naturutse. Huya hazaba ari leta y'amahoro inejeje, kandi leta nziza izashimwa n'abantu n'Imana ikayishima. Ariko nibigeraho hari ikindi gihe kizagera hongere habe indi ntambara ikuraho iyo leta. Iyo yo nta mwoko azaba ayirimo, kuko amoko azaba yarangiye. Iyi izaba ari abantu bashaka gukora kudeta ngo nabo bategeke gusa nta mpamvu bafite. Iyo rero nayo bazarwana barwane ku buryo izarangira u Rwanda ugenda segiteri yose kumena ukayirangiza utarabona umuntu n'umwe. Amayira azasibana ibyatsi byo haruguru y'inzira n'ibyo hepfo bizasibana, imihanda myinshi izasibangana, amazu azabaho menshi cyane atagira uyabamo n'amasambu, ku buryo n'uzabona umuntu wari uzi ukamubona uzagira ngo urubonekewe na marayika wo mu ijuru, upfukame umubwire uti niba uri marayika ndakwinginze ngo mbabarire, kandi niba uri n'umuntu ndakwinginze ngo mbabarire, ngo dore twapfaga iby'ubutegetsi abandi bagapfa iby'amasambu n'imirima n'amazu, none dore byose birasigaye birarangaye nta muntu birimo ntacyo bimaze. Ubwo rero niyo nyuma y'iyo iyo ngiyo nta yindi izongera kubaho nuko bimeze. Muri 1994 nko mu kwezi kwa cumi kuzamura muri ayo mezi muri uwo n'icyenda na gatanu, nabwo Imana yanyeretse ubutumwa iranjyana injyana mu ijuru, inyereka ku gitereko aho ibitereko by'amatabaza biri, n'ahari umubavu w'amasengesho wabera. Iyo abantu bari gusenga Imana bayipfukamiye bayiramya cyangwa se banaryamye ariko bari mu Mana, hari ahantu amasengesho agera ku gicaniro
kiriho umubavu humura neza ku cyotero cya zahabu. Ubu rero marayika yanjyanyeyo anyereka icyo cyotero cya zahabu n'umubavu w'amasengesho aho bayashyira. Arahanyereka, hanyeretse nasanze ku ruhimbi rw'Uwiteka aho ngaho haba amasengesho y'abera, nasanze habaye ibyotsi nka kumwe umuntu acana bya tara rya kera rigahinduka umukara. Aho amasengesho ajya hari hahindanye, hari imyanda, hari ivumbi, hari ibintu bibi gusa. Ari icyumba kimeze nk'aho cyatombotse. Nuko marayika arambwira ati reba aha ngaha ku cyotero cy'amasengesho, urabona hasa gute? Ndamubwira ndabona hari umwotsi mubi w'umukara, nta mahoro ahari, nta kintu cyiza gihari. Arambwira ati rero ati ndi ubu ari kugenda ubwira abantu Imana iravuze ngo gusenga kwanyu mwa Banyarwanda mwe igiye kujugunya iki cyotero cy'amasengesho hasi muri mwe, kuko ntigikeneye kumva amasengesho yanyu. Irambwira iti rero none abantu dore uko bameze, barasenga ariko mu by'ukuri amasengesho yagera hano nkabona ni imyotsi icumba mibi cyane irimo n'iminuko. Ati none rero ngiye kujugunya iki cyotero cy'amasengesho he kugira umuntu wongera gukandagira ku ruhimbi. Nuko arabinyereka, arambwira ati genda noneho ubwire abantu uzenguruka igihugu cyose usura abantu ubabaza ibi bibazo. Ati uzabaze Abahutu uti ikintu mwumva Imana yabakorera mugashima Imana nimuvuze induru ni igiki? Ubyibaze n'Abatutsi na buti ni iki mwakorerwa? Noneho Imana ikakibakorera mukavuga muti nubwo ibyabaye byarabaye ariko noneho Imana iradushubije ni igiki? Ibyo mubimbwire. Marayika arambwira ati mbagushyize imbere ntawe uzaguhisha. Nagiye igihugu cyose nzenguruka mbaza ariko ntawe uzi ibyo ndi kugambirira. Imana yari yantumye ngo ngende mbaza. Icyo gihe nakoraga muri Yosefu, irambwira ngo mareke ngo ngende njye kuvuga ubutumwa. Nuko irambwira ati ugende ubabaze ibyo bazakubwira, nibakubwira bati ibyimari n'Imana igomba kubisubiza nzabisubiza, nibiba ari umutegetsi uriho ugomba kubisubiza uzagende umubwire azabisubiza. Nuko narazengurutse nkagenda mbaza ntese niko mu ijuru hari ikibazo cy'amasengesho atakigera ku ruhimbi kubera amasengesho yanyu ari mabi, niki Imana yabakorera mugashima Imana? Nabajije Abahutu barambwira ati ikintu Imana yadukorera tugashima Imana ni uko yaduhigiye ibihe byiza twari turimo mbere y'intambara, ntihagire umuntu ufungwa cyangwa ngo akubitwe cyangwa ngo urare uzi ko ejo utazabaho ukagira amahoro. Abahutu nabo bazana ese murashaka ko haba imanza z'ukuri? Noneho umuntu wishe umuntu agahanwa, uwasahuye nawe akishyura, noneho abasigaye batakoze ikibi bakabana mu mahoro? Abahutu barambwira ngo oya, si icyo bashaka. Ngo bashaka ko abantu bose bafungurwa bakajya hanze ngo ntibongere no guhigwa. Ndababaza mbese ubwo ko Imana ishaka gusubiza Abahutu n'Abatutsi, nifungura aba bantu bishe ntibafungwe bakagaruka hanze, abiciwe bizagenda gute? Bakanyihorera ntibagire ikindi bambwira. Nkababwirana ubwo rero niba nta kintu musaba Imana ngo ikore urubanza rw'ubutabera
iki igiye kuzabarekura. Kandi Imana yambwiye ko nibirangira igihugu cy'u Rwanda Imana izagiha nk'uko bayamabye bakayamara ku butaka, niko izayihaho abantu. Ndongera mbaza, ngenda mbaza n'Abatutsi, nese ko Imana yambwiye ngo gusenga kwanyu ntabwo kwemewe ku ruhimbi rw'Uwiteka, kubera muzana umubavu w'amasengesho mabi cyane y'urwangano n'ibiki. Ntabwo muza gusenga Imana mushima kandi mukeneye kubabwira ibyo mugomba gukora ngo mube ari byo mukora, ahubwo muzana induru n'ubwicanyi n'ibindi, nibyo byibereye ku ruhimbi. None n'iki Imana yabakorera? Mukavuga muti nibura nubwo twapfushije abantu bacu ariko noneho iradushubije. Ndababaza ngo Imana yarabashubije ko mufite leta y'Abatutsi iriho? Niki gituma mutanezerwa kandi mufite leta? Mwumva Imana itarabashubije? Mwumva Imana yabakorera iki? Barambwiye ngo ntabwo Imana yabashubije, ngo Abahutu baraje barabica, bakabica babambura n'ibintu byabo ntawaburanye. Ngo none bo barajya kurega, ngo bajya kurega bakavuga ngo nibaze babashinje ngo baburane. Ngo izo manza babashoramo n'iziki? Kuko babizi ko bishe abantu nabo, iyo Mana kuki yemera ngo bajye kuburana? Kuki ubundi ntakikora? Ndabaza ngo se Leta iriho ntibashimishije? Ngo yaraje nayo iratubwira ngo dusohoke mu mazu, ngo amazu ngo y'Interahamwe, ngo twe tutagira aho tuba. Barambwira ibintu byinshi cyane. Ndababaza ngo none mwumva ikintu yakora mukishima ni igiki? Abenshi ariko simvuga bose, ariko abenshi barambwiye ngo uwaduhaye amezi atatu Imana yahaye Abahutu bakatumara, natwe tukabatsemba ayo mezi tubikamera nk'uko byari bimeze, ngo nibwo twakumva ko idushubije. Narabashubije rero nti ni gusenga kwanyu Imana ntabwo ikwemera. Yari yambwiye ko niba ibintu mukeneye ari Abahutu ari Abatutsi nimubibona, ngenda ngashaka Perezida nkabimubwira akabibakorera. None rero nta muperezida wavuga ngo nibafungure abantu bicanye ngo batahe gutya gusa, ibyo ntibyabaho. Nta n'umuperezida wabwira Abatutsi ngo nimugende mwice Abahutu mubamare mwihorere, ntabwo yabica kandi ari nta n'intambara iriho. Nubwo rero Perezida sinkimushatse, Imana nigiye kubisubiriza, kandi yambwiye yuko igiye kubahanagura igihugu cy'u Rwanda, igahanagura abantu nk'uko umuhesha yamabye. Hari ahantu mu byahishuwe havuga ngo marayika asutse urwabya, nuko ku gicaniro haboneka umwotsi ucumba, Imana ntiyongera, ntihagira umuntu wongera gukandagira ku gicaniro kugeza aho ibyo byago birindwi byarangiriye. Nuko rero bimeze, nuko byagenze. Ntabwo nigeze nshaka Perezida ngo mbimubwire, nari nashatse uwamungezeho namubonye, ariko nsanga ibyo bibazo Abanyarwanda bafite nta muperezida wabisubiza n'Imana yabisubiza. Imana rero nayambwiye ko niba ushyigikira umuntu uko yica undi, ukumva ushaka ko kanaka apfa, ubwo muri make nubwo utafashe inkota ngo umwice, uri umwicanyi. Niba ushyigikira uwisha undi ukamushyigikira mu bwicanyi bwumva ibyo yakoze ari byiza, ubwo nawe uri umwicanyi. Ubwo iyo nyete yarangiye, mbonye yuko mu Banyarwanda benshi cyane buzuye ubwicanyi, bamwe bifuza ko Abahutu bapfa, Abahutu nabo bakifuza ko Abatutsi bapfa cyangwa bakabafungurira abo bishe, nuko bimeze. Ubwo rero narabyiye anyeti ndayikora ndayirangiza, nuko ngira Imana ko uko byagenze n'abantu nagiye mbabwira uko bizabagendekera
kwizaba yeha yaramugiye icyo gihe iti wogoshe n'umusatsi ufite ukure usigarana uruhara gusa umuntu uzajya kubaza ibyo wakoze ngo kuki utagira umusatsi ujye umubwira ngo uku ni ko Imana igiye ni ko Imana igiye kogosha abantu mu Rwanda ngo kubera yuko bayinaniye irambwira ngo nuzamera undi musatsi uzamera umusatsi mwiza usokoze ukawujyana aho ushaka ngo ubwo niko uzababwira ngo ni hanyuma y'ibyo ngo abazarokoka bazaba ari abagaragu b'imana buzuye ngo ariko ubu ngubu igiye kubaheha neza nuko bimeze hari byo nibagiwe gushyiraho ngomba kongera ku byo navuze bya iriya ntambara ya kabiri ibiriya nabonye akabindi kamanitse mu kirere kariho amatunda ariko gahagaze ku rudodo rwendana rwo gucika ni ukuvuga ngo uwo mutegetsi bazica n'ubundi nawe azaba adakomeye nta buzima afite kuko urudodo yarahagazeho rwendaga gucika n'ubundi ni ukuvuga ngo bamwica batamwica nta minsi yari afite nta minsi y'ubuzima yari afite yari umurwayi ubwo rero hakabaho kurira umusozi kunanirwa kw'abantu hariya kuri ziriya nkingi zari zakatse inkingi zisobanura gusubiranamo kwihunga biruka bahurira umusozi bisobanura ko umuntu wese uri muri iriya leta azagera ubwo yumva ananiwe akabura icyo akora hakaba umubabaro mwinshi cyane ku buryo nta kintu umuntu afite yakora ngo abone amahoro kwihangana bizaba bikomeye kandi ntacyo nta wagutabara nta kintu wakora nibamara gusubira ubwo rero Imana yanyeretse ko uwo munara bazasubiranamo basubiranamo abantu bagatangira guhunga hari abahunga n'amaguru hari abahunga n'ubwonko akumva icyo gihugu atakigishaka atakigikunze ubwo nawe azaba ari mu buhungiro aho rero intambara ya kabiri itandukaniye n'iya mbere iya kabiri nta mbabazi zirimo iya mbere waragenda ukabwira umuhutu uti mpisha akaguhisha akakwihanganira akajya kuzanira akadobo kitumamo naho iyi ngiyi rero ya kabiri aho bitandukaniye uzajya kwihishaho niho uzajya kwica nta kwihisha kurimo umuhungu ku mwana ku mukecuru ntawe bazahisha ni uguhagarara ugapfa ureba gusa nta kundi nta mbabazi ziyirimo ntawe uzagira undi muwe ariko nanone nabonye hari aho bagotewe hagati biba nka biriya byo ku gikongoro bya zone niba ari zone turukwaze mu nzira za mutara hari abazabura uko bahunga ashiseri bari igenda ibarura abahunga nk'aho ari mu kindi gihugu ibarura abahunga bahungisha bazitiwe hagati babuze aho banyura ngo bahunge nuko bizagenda iya kabiri kandi nanone abantu b'imana basenga bakihana ntibakore ibibi abo ngabo bazabamerera nabi bazajya bababwira ngo nibice nibanga babice babashinyagurira bababwira ngo Yesu ashimwe ngo Yesu ashimwe muntu w'Imana babagire nk'uko bageze Yesu ku musaraba kugira ngo babereke ko ibyo by'amadini n'iby'Imana ntacyo bivuze imbere yabo bazasuzugura iby'Imana cyane bashinyagurire
abasenga nyamara nabo ntibazaba bazi urubarindiriye. Nuko bimeze. Mwiriwe nanone. Intambara ya kabiri nikubita izakubita irabye nk'umurabyo, izaba yihuta cyane. Umurabyo kugenda nayo niko izahita yiruka. Abantu bari mu mujyi bazifuza umuntu baha ibyo batunze byose ngo abageze ku nkengero, hirya y'inkengero z'umujyi, ariko ntibizashoboka kuko nitangira umujyi uzahita ugotwa wose, batangire kwicana. Umuntu ashaka aho anyure ahabure, baguhatire kwica abantu wange bakwica. Ariko hari abazashaka kuhungira ibyumba n'ibikomera, ariko mbona ibyumba kuva ku mupaka wa Gatuna, abantu baza amazi asuma menshi cyane yerekeza mu mujyi wa Kigali. Nkabona hari impunzi nyinshi cyane zizava zivaho ibyumba ziza mu mujyi wa Kigali, kandi umujyi wa Kigali nawo uzaba urimo intambara mbi, nta wuntu uzaba ashobora kuwinjiramo, nta n'umwe. Uwo munsi rero abanyururu bafunze bose, nta munyururu uzasohoka, bazabatwikira muri gereza bose, ngo bazajya bakubitamo ibibombe bapfe cyangwa banatwike babumare, kugira ngo hatagira umunyururu usohoka. Abanyururu rero bazaba bafunze icyo gihe, nta mahirwe yo kubaho bazaba bafite ntayo, kuko bose bazabica. Nibamara kubica, intambara ikomeje, ibihugu byose bizahita bifunga umupaka. Nibifunga umupaka rero, abantu bazashaka guhunga bamaze kwica abantu, babure aho banyura, babure n'aho binjirira, bazagenda nyine kuriya nababyiye ko bazahungira mu Burundi. Ariko umutegetsi uzaba uriho, niba ari uyu niba ari ubundi simbizi, ariko umutegetsi uzaba uri i Burundi niwe uzabasha kubakira. Ibi bintu kandi byo by'imanza za gacaca n'ibindi, ngira ngo ibi ntibizakomeza, kubera ko abafungiwe bya jenoside bose n'abandi bazira ibindi byaha bitari ibyo bose bazabicira muri gereza. Arusha ya kabiri rero izaba arusha yo gufata abo ngabo bo mu ntambara ya kabiri. Nibo bazajya arusha kuburana, bafatirwa ibihano nk'uko interahamwe zabifatiwe, ndetse byabo bizaba birenze n'iby'interahamwe, kuko mu gihe cy'interahamwe hari umwuka w'Imana mukeya wari mu bantu bake, ukabona bafite urukundo, kwitanga n'imbabazi. Naho iyi ngiyi rero, iyi ntambara yo nta mbabazi, nta kwitanga, ni ubugome. Umuntu wese uzarangiza muri iriya ntambara ariho azaba aregwa amaraso y'abantu, ntawe uzaba ari muzima, bose bazaba amaboko yabo yose yanduye, kandi nta n'ukuntu bazabihunga nibitangira, ntawe uzabihunga ngo bishoboke, bizatangira bihita biba, kandi bihita bafungirana abantu muri za perefegitire barimo, bageze aho bagende bimuka. Intambara rero ya kabiri irangire, hari ubumwe n'urukundo, irangire umuntu icyo yifuza cyose akibona, hanyuma hakurikireho imanza z'abo bantu, niko iyo ntambara ya kabiri izaba imeze. Abantu benshi bazajya birunda mu rugo rumwe, babatwikiremo, abandi babatere za grenade, abari bupfe nabo bapfe, ababaho nabo bica abantu, nuko bizagenda.
igihugu cyose kizaba cyuzuye imirambo yabuze gihambwa. Bamwe bazajya babataba mu dutaka dukeya, aho uzajya unyura hose hazaba hari intumbi gusa. Kandi nk'uko nababwiye ubushize, n'abantu b'Imana nabo bari mu Rwanda nabo bazabikora. Kuko utazabikora bazajya bamushinyagurira nk'uko bashinyaguriye Yesu. Niyo mpamvu iyi ntambara izaba ari mbi cyane. Utazajya ajya kwica umuntu ngo yice undi yice undi, ntabwo azaba yemewe muri iyo guverinoma, muri iyo leta. Niyo mpamvu rero abo muri iyo leta bazarokoka nibo bazaryozwa za jenoside zose uko ari ebyiri, jenoside y'abatutsi na jenoside y'abahutu n'abatavuga rumwe na leta. Nuko bimeze. Iyi miryango kandi ikora ibintu byo gutabara imbabare, HCR, Croix Rouge, Médecins Foncières, nibiha kujya muri iyo ntambara ngo bagiye gufasha abantu, bazajya bicwa n'abantu bataza baribo, kandi nta n'uwo bazarega ntibabazi abo bazi uwo ari we. Kuvuga ngo iyo ntambara izaba irimo n'inzara ikomeye yo gushaka ibyo kurya ku batarapfa, kandi nta n'ubuhungiro, kandi nta no gutabarwa. Ubu ngubu Satani nawe yahagurukije amahanga yose, amahanga yose aho azajya haba intambara, iyi miryango itabara ikinjiramo bazajya babagirira nabi. Kubera ko bazaba bazi ko aribo bateje ibyo bibazo, aribo ba nyirabayazana. Ni byiza rero ko babimenye hakiri kare nabo, kuko nibashaka gutabara nta mahoro bazabona, ntibazabona n'uburyo batabara. Niko bizagenda. Nta muzungu uzaba urimo, nta n'uwo muri iyo miryango nta uzaba urimo ngo aje gutabara abantu cyangwa aje kubafasha kubavuza, kubavura nk'uko byari biri muri iyi ntambara yahise, aho wabonaga za Croix Rouge na HCR ziza zitwara imbabare, abarwayi, ibintu nk'ibyo. Muri iyi nta bizaba birimo. Hazaba hariho ubwicanyi gusa n'abicanyi gusa. Naho abandi baza kwitambika imbere y'ibintu ntabazahaboneka, kuko hazaba hari ubwicanyi bw'indengakamere butigeze kubaho. Hazaba ubwicanyi bubabaje cyane. Abantu bose bazumirwa gusa, babura icyo bavuga, banihire mu mutima, kuko kurira burya umuntu arira iyo atarabona. Ariko iyo umuntu, burya abantu bararira iyo umugore ari ku bise, nibyo bintu bibaho biryana. Ariko nta muntu urira ngo abone amarira, kuko ubonye akantu gato niwe urira. N'icyo gihe rero ntabwo abantu bazarira, bazaniha, gusa banihe mu mitima. Nayo mpamvu Imana yari yambwiye ngo mbwire abashaka gusohoka basohoke igihe kitaragera. Utazasohoka bikasanga kiriyo, ubwo ntacyo azabaza Imana ngo imubabarire. Igihe cyo gusohoka ni iki? Kandi navuyeyo nababyeyi ko igihe cyo gusohoka kisohoye, gusa bakavuga ati si igihe yabivugiye, ko ntakiraba. Ntakiraba burya Imana igomba kubanza guha umuntu kwitegura, agategura n'ubuzima bwe kugira ngo abone uko ahagarara ashikamye. Irabanza ikaguteguza, ntiyita ihutiraho, ikaguteguza iti sohoka. Gusohoka rero Imana yambwiye ko mbwira abantu bagasohoka hakiri kare. Utasohoka hakiri kare rero nabona bitangiye, ntazasenga Imana yibwira ngo mbabarira nsohoke, azavuga ati urundi rwo narindiriye, apfe yizeye nta kundi bizagenda. Ntawe uzabona uko ahunga keretse abo bazahunga igikundi bamaze kwica abantu. Sawa. Abantu kandi
bafite ibikorwa mu Rwanda nk'amazu n'ibindi n'inganda ibintu nk'ibyo bakaba batari mu Rwanda bari hanze. Abo ngabo nabo ibyo bikorwa byabo bazabyangiza, ayo mazu yabo bazayatwika bayasenye kugira ngo utazataha ugataha ufite aho ujya. Bazabanza rero nabo babisiribange byose, ibikorwa by'umuntu wese utari mu Rwanda bazabisiribanga, ntacyo bazasigaza. Cyangwa nabo bazajya barunda abantu muri ayo mazu y'abantu bari hanze cyangwa barimo imbere ariko batumvikana na leta, niyo bazabarundamo batwikire rimwe kugira ngo uzataha atazagira icyo atahasanga. Nuko bizaba bimeze. Mu Mutara niho honyine hazaba hari abo batabara ba Croix Rouge, ku mpunzi zaba zagotewe mu Mutara zabuze inzira yo kugira aho zijya. Aho niho hazaba hashobora kuboneka Croix Rouge, naho ahandi hose ntibizashoboka, bizaba bimeze nabi cyane. Umutara, Croix Rouge, Medecins Sans Frontières, shakira bamwe ukuntu bava mu gihugu ngo bagende, n'abandi bagaburira, nuko bimeze. Ariko ahandi ntibazahinjira, nibahinjira bazajya bapfa nabo.